ahacururizwa inyama inyabugogo mu mujyi wa Kigali. Abantu urujya n'uruza bahaha bimwe mu bizafasha kwizihiza iminsi mikuru isoza umwaka. Muri iyi minsi hakunze gushyirwa ingufu mu gutegura amafunguro adasanzwe, buri muntu akurikije ubushobozi bwe n'icyo akunda. Ariko muri rusange hari ibyo abantu bahurizaho. Abantu bakunda inyama cyane, bagakunda ifiriti, bagakunda umuceri n'amashaza, ibintu nyine ibiryo bisobanutse. Abaturage bakunda ko guhaha akanyama n'iki umuntu atabonaga cyane nko mu giturage n'umuceri nk'iy'amashaza yize nk'ubwo ngubwo akagira utubaga tworoshye nk'utwo ngutwo utwo nitwo bakunda guhaha cyane. Madamu ni ufite Yesu uzobereye mu bijyanye n'imirire avuga ko mu byishimo by'iminsi mikuru hari ibyo abantu baba bagomba kwitondera. Muri iyo minsi mikuru warya ari kukarya mu rugero, ndetse ntitwibagirwe ngo za gahunda twateguye z'ibyo turi burye ntihagomba kuburamo imboga n'imbuto. Dukunda kubyibagirwa tukabyirengagiza, ariko ibyo ngibyo twabonye ko nibyo biturinda indwara. Tubonamo ubundi ibyo twita antioxidant zidufasha gukura utuntu twakwita nk'imyanda ziba ziri mu mubiri. Nibyo ushobora kubirya ibyo, ariko birye mu rugero. Kandi nanone ntibi bintu uhora urya buri munsi. Ryiyo firiti mu rugero n'inyama, ariko ushyireho n'imboga, ushyireho n'imbuto, ushyireho n'iyo salade. Ubusanzwe abantu bakenera ibiribwa bitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku nzobere mu mirire, ibi nabyo ngo biba bigomba gufatwa ku rugero nyarwo. Mu byo dukwiriye kwirinda muri rusange, icya mbere ni ya mavuta, ikoreshwa ry'amavuta rirengeje. Iyo amavuta abaye menshi ashobora guteza ibibazo, cyane cyane amavuta akomoka ku matungo. Ikindi twavuga ni isukari. Ikindi twavuga hari nk'ibinyobwa bitaba bikenewe cyane mu mubiri nka za alcohol, ikawa nyinshi nayo ishobora gutera ibibazo mu mubiri w'umuntu. Abasobanukiye ibijyanye n'imirire kandi bavuga ko ibyiza ari ukwirinda ingaruka ziterwa n'imirire mibi, kandi baramuka bahuye n'ibyo bibazo bakirinda gukora ibyo babwiwe n'ubonetse wese utabizobereyemo. Rero wirindira yuko uzakora siporo, uzarya neza, uzita ku mboga n'imbuto n'ibindi, ari uko wagize indwara, wagize diyabete, wagize umuvuduko w'amaraso, ahubwo bifatirane hakiri kare. Mu gihe ubona ko utangiye kugira ibiro byinshi, gana abize iby'imirire bagufashe mu kuringaniza ibiro, kuko nanone hari abantu bapfa gufata regime, abonye akanywa amazi arimo indimu, akarya salade gusa. Ibyo yumva undi muntu wese akavuga uti nange ibi nzabikora, ibiro bigabanuka. Bishobora kugabanuka koko, ariko bikagira izindi ndwara bigusigira mu mubiri. Ni byiza ko wagabanya ibiro, ariko ukabigabanya ufashijwe n'umuntu ubifitemo ubumenyi. Usibye kusazwa n'indwara zitandukanye, kubura indyo yuzuye binatuma by'umwihariko abana bagwingira, ibintu bigira ingaruka ku buzima bwabo mu gihe kizaza, ku muryango ndetse no ku gihugu muri rusange. Jean Thomas Imanishimwe, i Kigali.